Banyarwanda, Banyarwandakazi, ubu Rusesabagina aragiye none adusigiye ubukene. Mundebere Kagame nawe ari kurya akajumba. Ibi bintu bizagarukire mwa bantu mwe? Ngaho gupfusha, ngaho ibintu bibaye ingorofani, ingorofani ihindutse indege, ubu turabigenza dute? Ah? Ibi byose rero ni ikimenyetso cyo gutsindwa kwa FPR. Bahindutse abasaza, bahindutse ingorofani yora imyanda rwose kabisa. Ibi byose rero twarabivuze banga kumva, turababurira banga kumva. Rahira ko indege zidahinduka ingorofani. Njye munyihanganire rwose, akariho karavugwa. Abantu bagiriye inama Kagame yanga kumva, birangira neza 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 u Rwanda rugize ingorofani, inzu zirasenyuka. Ibi byose ari kubishinja Rusesabagina. Hari ukuntu tutamugize, hari icyo tutamubwiye. Umvikana n'Abanyarwanda, reka da, yewe rekura Rusesabagina, reka da. None bihindutse ibindi. Mwabonye aho indege zigenda zikagwa i Cyangugu, zigasigara nta n'ikibuga zigira. Urujya kwica imbwa rihuma amazuru. Banyarwanda, Banyarwandakazi, mwamaganire rimwe mwese muvuga muti "Stop FPR", ntawe uzagukumbura rwose. Abanyarwanda ndabizi neza ko mukubitira ikinyoma hakubuye. Icyo nzi cyo haraca uwambaye. Nzi neza ko igihe kizabisobanura vuba, bitari kera cyane rwose.